umwana ni ikihe kintu cyakubayeho gisekeje cyane utazibagirwa nuko napfuye ndazuka seriously nige ikaze kuri M Gold TV amazina yanjye ni Gyozo Aria nabazaniye umutumirwa reka atangira bibwira murakoze cyane nitwa Gigiye Kamanzi ariko abenshi banzi ku izina rya Max ko ndumva ari ryo zina rya mbere ryatumye menyekana muri movie nyarwanda muri sinema nyarwanda ariko runo munsi abantu benshi bari kunyita Karim kubera filme Seburikoko n'andi mazina menshi za Higiro sinzi na James bitewe n'amafilme nagiye nkinamo iryari ry'ukuri ni irihe ry'ukuri ni nahawe n'ababyeyi ni Didier Kamanzi so rero tugiye kuganira kuri kariya ya movie muri sinema nyarwanda utubwiye nyine urugendo rwawe watangiye gukina movie ryari ese ntago turabona movie zawe urateganya kuzakora movie zawe nyine plan ufitiye abafana bawe urakoze mbo nge natangiye muri 2012 nkuko nabivuze natangiye na filme bita Inzozi icyo gihe nakinanagamo n'abitwa ba Marie France ba Denis nyakwigendera Denis baramuzi ariko abenshi bari bamuzi ku izina Rwasa kubera filme twakinnye yitwa Rwasa yego n'abandi ndumva ariyo filme natangiranye nayo muri 2012 nyuma yaho dukurikizaho yitwa Rwasa icyo gihe nakinaga nitwa Maxwell Manzi iyo filme iza gukundwa ni nayo navuga ko yatumye ngira izina ya riranzamura cyane mbo mu by'ukuri sinema ntago nayigiyemo nyine nshaka ibintu by'ubustare cyangwa iki nayo nabigiyemo kubera akazi nshaka akazi kazi karabuze avuga ati plan B kananjye njye muri biriya bintu uko n'abantu benshi barabinshishikarizaga ngo njye mbijyamo ngo byambera ariko njye ribogari ibyo simbizi ariko kunkumva si ibintu byanjye bitewe n'ukuntu nagiraga amasoni burya ngira isoni nyinshi cyane ubungubu ufite isoni oya zagiye zigabanuka kubera na movie sinema yagiye iratinyura uhura n'abantu kandi ukina amarora akomeye gukundana oya n'ibindi nabikina nibyo umusirikare uri umupolisi ya urumva rero ntago navuga ko amasoni nke afite ubungubu ariko karacyarimo gakeye ariko waje kubikunda kuko gukina filme ni ikintu uba ukunze kuko utabikunze ntabwo wabigumamo ya icya mbere navuga nabikundiye byatumye nirekura ntabwo nari umuntu uhora utuje nyine kubera n'ayo masoni ntinya kujya mu bantu benshi icyo ni icya mbere byatumye nyine menya gusabana n'abantu icya kabiri cyatumye nyine bwa buzima nashakaga mbubona ko nta kazi nari mfite ni ibintu bintunze ni ibintu mfata nk'akazi nyine hari ikintu uvuze nyine ko wari ufite amasoni ubungubu yagabanyutse urumva umuhungu ugiye amasoni akenshi ntabwo yabasha gutereta umukobwa ubwo se muri icyo gihe utarajya muri movie ntabwo wari ufite girlfriend yabo babaga bahari ariko barakwiteteraga niko nabivuga kuko nge nta ruhare rwinshi runini nabishyiragamo ko nabaga afite ubwo bushobozi bwo kubana najya imbere y'umukobwa ngo namutereta nawe se gutereta ubundi ni ibiki njye nakoreshaga ijisho gusa kamureba kahita yiza nase urateganya kuzakora movie yawe urumva umazemo igihe kinini muri sinema nyarwanda urateganya kuzakora movie yawe ntago navuga ko nanjye nzayikora kuko si ngombwa wenda ngo ikintu urambyemo ngo abe ari nacyo urambirizaho hari izindi businesses ku ruhande wakora wenda nanone mbikomejemo nkabona biri kuraninga why not ntayikora nimbona ari ngombwa koko kuba nayikora nayikora ko
today ndayikunda cyane ariko ntago biri muri ntuza zanje muri plan zanje cyane kubituko kuko ngiye nkunda gukora ikintu kimwe ahubwo akaba ari cyo nshira mu imbaraga nimba ari acting nkomeza kuba actor ahubwo nkihugura aho nkazabana international ko ntago wari ukina mu gihugu imbere gusa ko biba byiza iyo ubaye international kiga n'izo ndimi ko ubundi ebo yo gukina mu ndimi enye eshanu se ya nuko hano mu Rwanda hataza izo opportunities ngo dukine mu zindi ndimi ariko hari n'izo twagiye dukina wenda izo projects zigenda zihagarara bitewe n'iki cyorezo cyateye ya shanza kwisunganyaho nyine nanjye ubyishizo ndimenye ikindi kintu urabumva ko wari ufite amasoni uza muri sinema kandi iyo umuntu agitangira guba umustari cyangwa gukina amafilimi agira feedback ziri positive n'izi negative wabibyakiraga gute ntabwo byagucaga intege hari igihe ugira nyine abantu bakuvuga nabi yeah of course nkibitangira urumva nyine ubwo byari bikiri bibisi no nabo twakoranaga kuri tere kugira tuganira urumva baribazaga se uyu muntu ni muntu ki urumva se arakina ibyo akina yarangiza akagenda akigunga wenyine kandi turi muri groupe n'iki bikaba canga ariko niko nari inteye nyine noneho arakantu kamwe nibuka najye nibagirwa bampaye role yo gukina ndi police none ndabikina neza biri perfect na direct ubwe bakajya banyeka ngo ndi maneko niyo mpamvu batuje mvuga ngo niyo mpamvu batuje ngo bari kutuneka urumva rero icyo gihe nari ntaramenyera but today no munsi navuga ko byarangiye ahubwo ubu amasoni ni njye uyatera kuko ushobora kugutera isoni nawe ukabura ibyo mbasaho nanjye wazi intege hari ikindi nyine hari ukuntu ukina movie ariko ukagira abantu bakuvuga nabi kiriya gihungu nyine amagambo akomeretsa ari abafana nyine baba bafite amagambo akomeye noneho wakumva ko wagiye muri icyo kintu kugira ngo ushake amafaranga utagikunze ukamva bari kuguca intege ya ibyo ngiye ntago bijya binci intege ko ntago byanci intege ko iyo uri mukuru urakadiriya ukamenya se kandi ubuze icyo ushaka ngiye mbona ari n'imyumvire itari myiza wenda cyangwa se iri hasi kuko sinumva ukuntu umuntu yafata umuntu nimba warakinnye uri umugome bagahita bumva ko uri umugome koko nkuba ari filime barantutse pe bibi cyane ariko nyine ndarabyakiriye filime bita inzozi ndi gukinamo mfite umugore bita Mukaneza nyine mba mutoteza mba ni umupapa w'umugome bakibaza se ndamuhora iki nagiye ndeba komenti bagenda bantuka cyangwa igiro imana izagitembereze ukibaza se ariko rero njyewe ku rundi ruhande biranshimisha kuko bihita binyereka ko akazi nahawe gukora kabaye perfect nimba ari higiro ubwo nabaye higiro navuye muri Kamanzi njya muri higiro nimba higiro ari umugome ubwo ngomba kuba umugome rero abantu bajye biga no kumenya gutandukanya ibintu nimba ngiye mu buzima busanzwe mba ntandukanye n'uri yahigira cyangwa se kari mu hari story hari ubutumwa uburi gutanga nabo yes urumva sinema ni ubutumwa dutanga binyuze mu mashusho urumva rero twebwe akenshi tubigendera kuko urumva nimba ukina uri umugome uzaguca ahantu abantu bahunge bavuge se cyane ukina uri umupolisi unyuye ku muntu afite amakosa ahita yiruka cyane kuko ubu sinkina zikunda rwose za polisi ko abenshi bavuga ngo ndiwe kandi igihe siviriya ndi bushati amafunzo y'amashusho hari utubazo tw'amatsiko urabona ukuntu uri iboga ari uratuje wambaye amaherena usengera muri edini niryo mu cyumba cyane niryo mu cyumba kabisa ndumva uri umustari kabisa nyine biranagaragara n'inyuma ya ubundi njye navutse mu idini ry'abakatolika ababyeyi banjye nyine
naba gatolika ni ko bajya babivuga nabo nabatirijwe nkiri umwana ya numva ntago nigeze mpindura idini kugeza na n'ubu nibosengera no se urumva uri umustari uri umukatolike kandi abakatolike cyo kunywa baracyemerewe wowe umuki icyo bemerewe nyine nyine hari ubwoko bwinshi nyine ntago numvishe ikibazo ushatse kubaza ikibazo nshatse kubaza ni unywa umwiki umwiki ibinyobwa yumve muri siporo unywa amazi ikintu nyine kiri twenda hari amarikeri hari amapirimusi ni ibiki ikeri ni inzoga urumva eh uravuga inzoga aha unywihe inzoga bo ntago navuga ubwoko bwayo ko bagomba kunyishura ariko ntago naguhisha inzoga ndazinywa ndazinywa ariko cyane ni mu gihe shaka kwizihirwa n'abacuti ntago mbigira ntuza ntago nkunda ko ikintu cyangira imbata yacyo cyane ko ukora na siporo cyane ndi n'umusportife wenda ntiwanakimbajije nyina umukino bita rugby nabonye ibituza ndavuga ushobora gukora siporo cyane ni umukino bita rugby hano mu Rwanda ya kandi no muri national team dufite national team uyu muntu ashaka kubakurikirana bareba kuko umukino ntabwo ngiye mu Rwanda nyine nda abasacinga gute ya bo tugira ntuza nuko nyine iki kibazo cya virus cyaje murabizi imikino yose yagiye ihagarara natwe twarahagaze ariko twe ubundi dukorera hano kuri ntuza ka Kigali ama league yacu ikabera hariya kwa Karurosi muri Kicukiro mu Gatenga tugira n'amatournament tujya hanze tujya gukina za Hong Kong za Zambia marushanwa menshi cyane muratembera Hong Kong nyuzwe nyibona muri filime Hong Kong tujya inshuro nyinshi uri umwana ni ikihe kintu cyakubayeho gisekeje cyane utazibagirwa nuko napfuye ndazuka seriously nige twarivuze ko ni umujyi urenze ubwenge bw'umuntu nyine nkuko natwe mbere twajyaga tubona mu mafilme za Jackie Chan ko ni nahavuka banatweretse ahantu yavukiye bagiye badutembereza ahantu henshi mbese it's a big city nkuko ujya ubona za California za New York ni ahantu hateye ubwoba ibiryo byaho biba bimeze gute ya ibiryo ikintu cyadutonze cya mbere babanje kutwigisha twatunuza barisha tuduti twabo habaho ibiryo byose by'ubwoko bwose ko haba amaresitora atandukanye y'abahinde abanyafurika cyane cyane aba type from Nigeria bura Nigeria barakora cyane baba bazi ngo no guteka cyane cyane ikindi kibazo uri umwana ni ikihe kintu cyakubayeho gisekeje cyane utazibagirwa nuko napfuye ndazuka seriously nigeze kugira nigeze kureba filme yari ya Rambo none hari ukuntu yamanukaga mu ndege nyine n'umutaka icyo gihe ndabyibuka nari mfite imyaka 7-8 gutyo noneho ngiye mfata umutaka usanzwe nyine uyu murimbo uziritse ndazamuka igiti ndazamuka ngera mu dushorishori hejuru nka 25 hafi 30 noneho mfungura wa mutaka umanuka nka Rambo kubera ko nari n'akazingo ntumbone gutyo ubu navuye kure noneho ndawufungura kubera umuyaga wari uhari imvura yari igiye kugwa wa mutaka urancika uragucika noneho fashe ishami naryo ndariswata ndamanuka ngenda nikubita ku ishami rimwe nikubita ku rindi ngwa hasi urapfa ndapfa pe ndapfa abanyi bagirwa nabyutse mbona ndi muri koma maze iba ari iminsi ibiri ni muri bomboni hazaho ndi niki ariko kubw'Imana nyine ariko hari akantu numvishe buriya akantu ka filime wari ugafitemo kera ya nari ngafitemo kera ariko utakazi ntabizi ni kwa kundi ufite impano ariko utazi ko
kuko no gukina kwa actinga ntago nari mbizi ko nabishobora nabigiyemo mvuga ni nubundi akazi kabuze kandiyageze bino ndee ahubwo nza gusanga wenda ni nibyo byanjye ahubwo nari nyire mu mandazi wabuga no kurumva byatangiye urazutse ura ya story irarenze bigeze no kujomba umwana w'abandi mushito ngo turi gukina bimwe by'inkota turaba ko mbere bajyaga bakoresha iriya mishito ya brushete y'ibyuma ariko ubu byarahindutse bakoresha uduti mbere turi abana twarakinana ukagakoresha ukajya ushyiraho ntuzi ukagenda nyine uri akta urenze imwe rero ndwana n'umwana nyine ari imikino ngira gutya mujomba utunguka ku rwanda ababyeyi bawe bubahwe bari baragowe ibirego bya buri kanya nonese uri singo icyo kibazo nzi ko uzakibaza ejo bundi ariko hoye kwe kuntu uri iboga rirumva abakobwa ushobora kuba ufite abakobwa benshi cyangwa ufite umwe abo dukinana hoya yarakinanye n'abakobwa benshi hoya nyine ntago ari abo mukinana abakobwa nyine girlfriend ubu ntawe mfite nari mufite ariko yo uno munsi ntago turi kumwe kubera Kigali yabaye Kigali wishe yagiye hanze yagiye kwiga hanze burayi ariko nyine yagiye ntago uzamutegereje ya ubundi singo nyine nkuko wari uhimbaje ariko mu nzozi zawe uteganya kuzashaka ryari kubaka urugo nyine karimu mugenzi waba mbona ko ya ibyo niyemeje ibyo mfite imishinga mfite mu mutwe narayigezeho ya wenda nubwo ntayigeraho ariko mbona 80% cyangwa se 70% ndavuga why not ntabikora n'ibindi wenda bizikora aho ngaho kuko ntago nakubwira ngo mu myaka ibiri cyangwa itanu ko burya umuntu arapanga n'imana igapanga ushobora no kukubwira nyuma y'umwaka umwe ugasanga wenda hateye ikindi cyorezo kirenze iki ngiki ase tugaruke ku cyorezo urakivugaho iki ko buri muntu wese cyamugizeho ingaruka ya cyishe byinshi cyishe byinshi wenda duhere kuri icyo kibazo warumbajije hari benshi bari bafite ayo makwe bari bafite amaproje runaka harabagomba kujya kwiga hanze bizinesi zihanze urumva ibintu byinshi byarapfuye ibintu byinshi byahombeje abantu benshi cyane ariko rero ibintu byose ni ukwiga burya ikintu kikubayeho ku isi kiba kikwigisha kugira ngo umenye next time uzitwara ute naye mafaranga wifuza kuzatunga mu buzima bwawe nyine ubu uvuga aya mafaranga ni nyabona pe azaba kafashwe oya nge ntago ari uko ngenda mbosi ngize imana nkabona mfite iyo nzu mbamo hawunyiruka inyuma ngo kwezi kwarangiye ngo nyishyura mfite ako kazine gafatika nta kuvuga ngo ejo karapfuye donc ifite big contract akurumva ibyo byose bikubiye mu mafaranga iyo nzu ni amafaranga wifuza kuko amafaranga yaguramo ibyo bintu nyine ariko urumva yayagura ashobora kuba ari menshi akavamo inzu akavamo kampani yawe ukagira abakozi icyo kibazo kiragoye gusubiza noze ntabwo nakubwira ngo nkeneye miliyari y'amadolari nawe urayakeneye oya njye ni ku giti cyanjye nanjye mbitaye nkeneye oya gusa njye nashi ibyo imana yama gusa ni ibyo ngibyo ariko ubuzima bugakomeza sinsabirize ibyo njye biba bimagije mba ashaka ngo sindi wa muntu ngo nicaye ngo umodoka igezweho ngo kiyare amurambonye oya ntabwo ibyo mbikunda nkunda ibintu biri simple ya icya mbere ni ubuzima nkafasha n'abantu kuko si byiza kuba ufite nk'iyo mpano ukayihererana ukunda gushiyaringa ya life igakomeza ikamera neza ni ikihe kintu umuntu w'inshuti yashobora kugukorera ukumva ntiwamubabarira cyangwa rero ngira n'imbabazi sinzi ko sinjya agira ibintu by'inzika cyangwa iki gusa
kereka wenda agiciye nk'ababyeyi cyangwa antwaye ababyeyi cyangwa se ankoreye ikintu mbese kibi cyatuma nabwo nubwo kariya yanjye idakomeza se amvanye mu kazi se ya ibintu nk'ibyo mbese naho ubundi kubabarira ako niba ugira imbabazi nibwo ikintu cyaba kiri strong gute hari igihe cyagera ukazamubabarira ya cyane njye ntabwo njya mbikomeza ko mbazi ko nyine turi ku isi ntabwo uzahora useka gusa ugomba no kubabara ibintu biba nyine umuntu akubonye aba bana uri umukire urumva ukuntu uba wimereye ubukire bw'imana ako se imana iraguhaye imana yaraguhaye kabisa ushobora kugira nyine ikintu ubwira abafana bawe ya icyo nababwira ni uko bakomeza kudushyigikira mu bikorwa byacu dufite project nyinshi turi gutegura kuko ndanabashimira cyane kuko ubu mbere bajyaga bareba filime zo hanze Nigerians zo muri Tanzania bikatubabaza twibaza se turarubira iki ariko today umuntu aracaho mu nzira dore kanaka narumva baradushyigikira cyane bakomeze ba dutera ingabo mu bitugu turacyababikiye byinshi cyane kandi turabakunda cyane hari ikindi mwifuzaga inama ushobora kugira urubyiruko kuko muri bino bihe turimo urubyiruko dufite ukuntu turi kwitwara urumva twagiye tubona teye munini yo kugoma mu ngo mu makaritsiye urumva ugasanga u Rwanda rw'ejo nyine ruri gupfa ya inama nabagira nta yindi burya icya mbere ni discipline kuko sinavuga muri sinema gusa cyangwa utuzi twose iyo ugiyemo nta discipline nta terambere muri wowe wagira ni ukugira discipline bakubahana bakakumvira abakuru yego ari ibishukano wenda ku bijyanye n'amafaranga hari aba papa wenda bashuka abana kubera bafite hari n'abatipe nyine nanjye ndimo ariko njye ntabwo mbigenderamo nawe kuko nawe ndi umutipe sirutu ikindi ndi n'umusitari nk'uko babivuga wenda izina ryanjye riraza kuko abenshi bahita bumva uriya muntu wamugeraho cyane hari benshi rero babigendera yitwaje icyo ari cyo basanga agushutse atyo wenda icyo yagushakagaho arakwandagaje gusa donc ni ukujya bashishoza bakagira uburyo bitwara neza bakumvira ababyeyi babo aho ubundi iyo wirutse ku kintu cyane hari abirekura nyine kubera kugikunda ariko nanone ni ugushyiramo n'ubwenge nyine ugasanga ubuzima bwabo bugiye mu mazi hari akantu ushobora ko tuvugaho nyine abantu ayo mayitavi menshi nagiye nkora bakavuga ko wagiye ku cyapa cya Britance ariko nawe nabonye umukobwa musa byatari nabuze nibaza se ni wowe nezi ko ndiwe ubikubaze ngo dusa nabonye umukobwa musa hamwe n'undi mutipe ukina amafilime bita Karimu nari Karimu kuri icyo cyapa nyine cya rero Karimu ni uyu nguyu twicaranye hano ndagira ngo umbwirire abantu akazi n'ibindi bakeka nyuma y'akazi wabasobanurira gute urumva abantu bakibaza muva ku cyapa byagenze gute ya njyewe ntabwo njya mbitindaho kuko nanjye abenshi barakibonye akajya babimbaza ntabwo se ikintu mumbaza ni iki kujya ku cyapa hari icyo bitwaye iriya si kampani kandi biriya ni na ngombwa ko tubikora kuko urumva nimba ari njye bashizeho ndi public figure fite izina ndazwi kuko abantu ni babona ari njye uriho bazabibona ku bwinshi biriya byanditseho babikurikiza kandi bibafitiye inyungu mwese cyane ni ukwirinda nyine urubyiruko bagomba gukoresha agakingirizo kwirinda inda zitateganyijwe ibintu nk'ibyo izo ndwara ntibakarebe gusa ngo se hari uwambajije se ngo nguriya mukobwa buriya ko ari mwiza buriya ngo murangiza kuyikora ngo ntabwo mwayitesite
urumva rero umva ntabwo ibyo bintu biba bihuye sibyo ikindi kibazo cya nyuma nifuza kukubaza muri muvi ni iyihe role ushobora gukina niyo utakina role nyine ushobora kukubwira ngo iyi role niyo twaguha amafaranga angana gutyo ukavuga oya ya ubundi njyewe ntago njya mvuga ngo iyi role ntago nayishobora ko nkunda kwiyaminira ya kuko rimwe uzabona ndi gukina ndi polisi ndi gukina ndi umuntu utereta ndi gukina ndi umugome ndi umudokita ndi byinshi ariko rore imwe ntakina ni urukozasoni nyine urukozasoni za pono muvi ziriya z'ubusambanyi ziriya wapi kabisa ntago nazikina ariko ku bijyanye na sinema izindi zose wazi zose za action kurwana ya ebo kandi mba numva mbishoboye ya wakoze kubana natwe wenda nyine nibifuza kongera kukubana bazatubwira ya nta kibazo namwe mwakoze cyane M Gold TV kandi nanashishikariza abadukurikiye gukora subscribe share na comment no kuri ka kazogera bakandeho cyane bazajya bakurikirana ibiganiro bica kuri M Gold TV Thank you. Ciao, ciao.